Banyarwanda, banyarwandakazi, muri aka kanya ngiye guhamagara umuntu bita Judith. Judith niyo nizera ni umwe mu bantu ngo bagiye bavuga ko umugabo babanaga Safi Madiba ngo yari afite ngakadudu gatoya. Kuri telefone rero nkaba nangiye kumwongeraho nkaba ngira ngo mubaze koko niba ariyo mpamvu yamutaye cyangwa se wenda impamvu yasanze uriya muzungu bari kumwe nawe muri no minsi ari cyo cyamumujyanye kubera ko nawe ni umwe mu bantu bafite ibituza cyane. Judith turimo uranyumva? Naye ndimo ndabwira Abanyarwanda, mbabwira nti Judith amakuru mfite ngo ni uko yanze Safi ngo kubera ko ngafite akadudu gatoya. Ibyo bintu bikaba biti ibyo bintu bikaba byemezwa n'abantu b'inshuti zawe za hafi z'akadasohoka. Oya, inshuti zawe z'akadasohoka zimwe na zimwe rwose ngo wazibiye umuvuno muri bo muranywa ka champagne ngo urababwira ati Safi rwose ngo yari rogyorogyo. Oya, tubwire kugira ngo wenda abantu banamenye icyatu kuko ntago abandi banyamakuru bazabikubaza nk'uko ngiye mbikubajije uku nguku. Uri kumva? Mba ngira ngo none nawe utwibire ibanga rya Safi niba koko ari rogyorogyo. Buriya se ba fofo ntimwajyaga mwicara mwamaze gusoma kuri rimwe ugashiduka wabivuze? Ba fofo denza ntabwo twari twahurira muvandimwe. Noneho tubwire nyine wowe uri kumva bimeze bite noneho? Ntabwo si ubwo kunjyana muri ahubwo mbaza ibindi bintu yangije rwose mbaza ibindi bintu. Ese nka buriya Safi wamutayeho nk'amafaranga agera kuri angahe? No, mbwira nibura amafaranga wamutayeho ni nkangaye. Ariko se wabaje ibindi bintu wakabyarawe rwose? No, ndaza kukubaza n'ibindi byo kuri filime yawe urimo urakora ndetse yanasohotse. Filime nziza cyane wakore mu gihugu cya Canada. Urikumva? Turabivuganaho ariko nagira ngo noneho utubwire nibura ari muri filime yawe bita Zanduru ndetse na Safi ndetse n'iyi filime nshyashya urimo urakora muri ubu kuri ubu ngubu, duhe nka comparison y'ahantu hagiye amafaranga menshi. Hose ko hagiye amafaranga menshi ariko ngo uwitwa Safi we ngo yari kumazeho neza neza. No, ndagira ngo urumva filime turaza kuyigarukaho ndagira ngo none ngiye unyibwirire uti uri kumva umuntu bita Safi nibura namutanzeho nk'aya ngaya. Maze kwimerera neza ibyo narabyibagiwe sinakibitekereza. Ariko ngiye mbwira agastori njya numva hanze ahangaha ngo ukimugeza Canada ukuntu yari afite ubuturage bwinshi. No, urumva ngo mwajyanaga mu isoko ngo ukabona ngo umuhungu ngo arimo arashaka gufata bleach agira ngo nacyo ni icyo kunywa. Oya ngo rwose ngo mwajyanaga mu isoko ngo agafata bleach ngo agira ngo n'intuza ngo ni ikinyobwa. Yari yijyanye ntabwo twize tujyana mu isoko. Twageze rero kidaho ntabwo twize tujya.
gakiriya kiriya yewe urase no mujyanye nk'agatebura gute nyine uburyo wamujyanye byari nk'agatebo nta muteguro wari urimo kabisa. Ese guru bakora iki? Ariko hari umuntu ugiye kukubwira ko usa nanuza na Nina. Ibyo nigeze kujya i Butare barabanza ba selfie da. Nawe urayitanga. Nuko ndababwira nta ariko ntabwo ndiwe. Baranga bati ni ubwo nyine twiyemeye ba star nuko mwabaye. Ariko murasa cyane, murasa cyane pe, murasa cyane. Ahubwo undi muntu bajya bambwira ni mushiki wabo. Mwize mushiki wabo. Maze kubibona muri comment nk'abantu nk'icumi. None se iyo bakubwiye Nina cyangwa bakakubwira Louise mushiki wabo, ninde uba fieri cyane ukavuga uti aho ni sawa cyane? Ahubwo ndareba nyine nkavuga nti nibaba nabo babibona kuki batambwira bite uraho wa muvandimwe. Ese buriya buriya abazungu bazi kunyazara? No, none se sinabonye n'abandi babikubaza. Nanye ndavuga nti reka mbikubarize kuri Kasuku Media. Abandi babibajije ariko ubwo ngubwo koko. None nabumvise babikubaza na Gerard Mbabazi menya yarabikubajije. Oya, mwabimbaza kereka babyandika mu wenda wibereye nka live. Nyine nanjye nagira ngo abakunzi ba Kasuku Media nabo babwire bimeze bite. Ese ubu ni nka buriya umugabo aramutse agukinduye ntabigukorere ibyo umufata gute? Umva, niba ushaka kumva opinion yanjye ubundi kuri ziriya gahunda upfa kuba umuntu umukundana buriya. Nicyo cyane, y'urukundo ruhari n'ibindi biba ari byiza nta kibazo. Ese nkawe ukunda ibyoroshye cyangwa ibi byihuse? Oya, uri umwe mu bantu baba hanze kandi ni ibintu bikunda kubazwa cyane. Hari abantu ngo bakunda ibintu biri britale, abantu bakunda ibiri slow nyine biri romantike. Kuri wowe rero ubushaka ngo bigende bite? Ubundi ukagera wongeza umuvuduko gake gake n'uri nka vitense. Oya, ngiye kugira ngo twiganire nka Judith tumaze kuba icyamamare, baramaze kukubona ahantu henshi cyane ukora ama interview, nkahita ngira nanjye ama question de curiosité mba numva nshaka kukubaza. Ubwo rero niyo mpamvu nyine ubona ndimo ndakomeza kugenda nkubaza. Nge nyibiri banga. Ase amakuru najyaga numva ngo Safi ntasiramuye ibyo bintu byo, ninde wabishyize hanze? Na ni wowe wabivuze ko business, ko umwe mu bantu bakundanye we yarashatse ntago yabona umwanya wo kugira ngo agarure ibyo bintu bidahita bimusenyera. Ariko wenda wowe kwa ko ukiri single ushobora kuba ari wowe muntu wabivuze. Noneze nka nyir'ubwite aramutse aje wenyine akabyemera akavuga ati rwose natinze kubikoresha, wabivuga iki? Nyine bwari uburenganzira bwe bwo kuvuga ibyo ashaka, urumva nawe nta wamubreminga nyine yaba ari nyir'ubwite wifite ibintu. Ese ikosa rimwe wakunze kumubona cyane kandi wananiwe kwihanganira ni nk'irihe? Nyine ikosa wakunze kumubonana cyane kuko
abandi bantu babanye nawe bakunda kuvuga ko akunda inzoga by'indenga kamere. So kuri wowe rero ikosa na wagiye umubonaho cyane ni iri? Ibyo binavugwa numwe mu bantu babanye w'inshuti ya kadasohoka bakunze kwita Nizo Kabose. Ongo wose ubwo ngubwo amakuru ye yakwemerwa ra? Kuba tacana guhaka n'ubundi. Ndasibizi romba ni ikibazo. Ese ubundi bapfaga iki? Ntawambizi. Ni ngo ibintu byabo byamaze igihe kinini cyane nyine. Anye nabyumvaga kuri. Nyine wowe Safi yo mwabaga muri kumwe nawe yakubwiraga ko nyine bapfaga iki? Umva burerega bari nk'abavandimwe. Bari nk'abavandimwe rero ngo abavandimwe bagize barwanye cyangwa batukanye wirinda kujya mu byabo. Yatari kabisa. None se filime yawe ubu ngubu noneho abantu bayisanga hehe? Ese wewe uko udafata amafaranga ngo uyashore mu muhanzi utangire kujya nibura ufata udufaranga duke tugenda tuva ku muhanzi? Kubita impfubyi wibwiriza kurira. Ubu nakoze n'indirimbo nayo irahari. Indirimbo yawe uburirimba gute? Indirimbo y'igihugu? Indirimbo yanjye nyamara uzasanga iki? Bumva ari sawa cyane. Ariko bantu ari abantu bavuga ko amafaranga nawe rwose wibye umuzungu umaze kuyagerera. Umuzungu ninde wabwira nawe uzi ubwenge? Njyewe ndi kukubwira ibyo abantu bavuga Jidi. Ndi kukubwira ibyo abantu bavuga. Amafaranga ni no nasonganya ko akagwa akakugurira akishura bill. Nawe ubizi ko wajya ukabivuga. Ni ikibazo kabisa. So nagera amakuru nagera Nigeria, irimo abamuri Guinea, nanjye nyirimo. Yego, nifite itangira. Asante sana kabisa Jidi. Yego, nawe urakoze.